Hello guys, hello everyone. Nguha ikaze kuri YouTube channel nibisanzwe nitwa Dezo. Hanyuma nje kukubwira kuri nje kukubwira kuri PixelTap nanje nakasa mutwe PixelTap na kintu bari kudutangariza. PixelTap na kintu nyine bari kudutangariza ni mu gihe twari tugeze mu gihe cyiza nyine wenda cyo kuba twizeye ko tugiye kubona amafaranga. PixelTap ni airdrop twakoze ndetse iba successful, ariko mu by'ukuri PixelTap ni ibisambo. PixelTap yabonye amafaranga menshi. PixelTap yakoreye miliyoni zirindwi n'igice kuri Telegram. PixelTap yabonye aba partnership baraho nabo badafashije, kuko ngira ngo ubundi kugira ngo coin iristing nuko mu by'ukuri ibona partnership za brand zikomeye cyane. Ngira ngo hari aka airdrop nabagejejeho nimugoroba kitwa Katizen, muri kubona ko rwose ko gafite partnership na Binance Lab, ndetse na nubwo kali popular cyane. Ngendeye ku kintu wenda cyo kuba narababwiye ko impamvu iyi PixelTap taduhaye amafaranga ari uko wenda bari bafite abantu benshi, ariko si kuba cyasesuka ari uko bari bafite abantu benshi, kuko batubwira ko bafite aba players miliyoni 75, ariko bahembye miliyoni imwe nayo bayihemba udutokeni duke cyane, ndetse natwo kugeza ubu bari baratubwiye ko tuzazibikuza ku itariki 25, ndetse na nabandi twese aba participant twese tukabona NFTs, ariko iminsi bakomeje kugenda bayegeza imbere, ndetse amafaranga babonye nayo batanze naho bihuriye. Ego, ikindi kintu maze kubona nuko iyi PixelTap ishobora kuba yariganye notcoin, kuko notcoin iyo ijya ku launching nayo yari ifite aba players miliyoni 40, ariko yabahaye amafaranga menshi cyane, dore ko n'amafaranga ahubwo yari ifite arutwa nayo PixelTap ifite. Ego, PixelTap yabonye amafaranga menshi, ariko mu by'ukuri yari project italaho yateguwe bititezwe ko wenda izabona aba users cyase ngo ibe popular nk'uko yabaye popular, ariko mu by'ukuri ibyo ntibyari gutuma tutabona amafaranga, cyangwa se nk'uko bari baraduhaye white paper, baduhaye white paper ariko ntago bari gukurikiza roadmap baduhaye cyangwa se plans bari barateguye muri iriya white paper baduhaye. Ubwo rero ibyo bivuze ko ari question mark kuri hano kuri PixelTap, ni question mark, nta kintu bari kudutangariza haba hariya kuri Telegram nk'uko bajyaga baduha update, gusa turi kubona ko hariya kuri kuri PixelTap kuri Telegram bari baratubwiye ngo kuri 25 tuzabona airdrop ndetse tubone NFTs. Ibyo ntago byabaye, ahubwo hano nyine kuri Telegram bongereye iminsi yuje kuri claim kugira ngo ube wa claiminga NFT yawe. Uri kubona ko mu by'ukuri twagakwiye kuba twarayi claiminze kuri 25, bongereyeho iminsi 5 rero. Hanyuma ndagira ngo nkubwire ko nyuma ya Katizen muzaniye iyindi Tonrise mining application, ngiye kukwereka uko wa mining a ton cyangwa se Tonrise tokens ku buntu. Hanyuma link iri muri video description, ngiyewe rero mfite link hano kuri WhatsApp. Reka twihute cyane, uraza gukanda kuri link, hanyuma uri kubona ko
uhabwa 1 gigahash per second iyi ni mining uhabwa kugira ngo ubashe kumininga Tonrise ku buntu ngira ngo nkubwire ko minimum withdraw hano ego ni toni ebyiri mu byukuri cyangwa se Tonrise mvuze wenda toni naba mvuze toni gusa kandi hano wenda iyi ni token ya Tonrise ariko iri partnership na ton cyase ni nga project ebyiri zihuje ariyo ton ndetse na lays ego minimum withdrawer ubugomba kuba ufiteho hano kabiri hanyuma hari uburyo ushobora kuza ku boostinga birumvikana iyi booster kugira ngo bakongerere hash power cyangwa se mining power uri kubona ko hano bari kuvuga ngo hey you can rent mining power for 30 days the investment profitability is 5% per day and 150% for 30 days hanyuma hano ushobora kugura booster iyo booster n'ubundi wayigura ukoresheje izi token igihe waba wa mininze token nyinshi ushobora kuza hano ukaba wazilentinga kugira ngo ujye ubona 5% buri munsi ego hanyuma mu minsi 30 ukazaba ubonye total income 150% ngira ngo nibyo ngibyo iyi mining ukwiye kuyijoininga dore ko ego ntabwo bigusaba gutapinga buri mwanya nk'ibisanzwe hanyuma iyo ushaka guclaiminga izi token uba wamininze uza kuri claim gusa ariko minimum claim amount is 0.5 byibuze ugomba gutegereza ukagera 0.5 uburyo rero wakongera mining speed yawe atalo kulentinga is balance no gutumira abantu ego utabashije gutumira abantu uza hano kuri missions ugakora task zitandukanye Moscow is task no gusubscribinga telegram channel yabo bakaguha zero gole kanze hano kuri join ubundi nsubire inyuma ndasubira inyuma rero ho hanyuma barama 0.1 toni ndaza hano kuri che kuri kubona ko iyi taska nayikoze aha hanyuma hano ushobora gutumira abantu batatu utabishoboye nabwo wakora izindi taska zo kujoininga social media zabo cyangwa se izindi platform zabo ndaza nka joininga hano hanyuma namara kujoininga nkagaruka hano kuri check aha ukubona ko successful uza hano kuri wallet rero kugira ngo uconnecte wallet gusa ariko guconnecta wallet cyangwa uburyo bwo kubikuza birumvikana nzabubaha muri update iyi rero ni mining ukwiye kujoininga Tonrise live now na bintu byo gutegereza ngo uzayijoininga ejo mu byukuri ndagira ngo uze ukore iyi mining mwibutsa ko vuba handaza kubereka uburyo wabikuza iyi ya tutorial hanyuma nibyo ngibyo indi airdrop ukwiye kujoininga niriya ya Katizen hanyuma kuri Pixelverse reka dutegereze gusa ariko namaze kumenya ko iyi yari copy ahari copy ya notcoin aho bashatse kwigana notcoin iyo nakubwiye ko yakoze ibyayo neza ndetse n'izindi tap tap ani zose turi gukora ntago ariko zizaba successful ijana ku ijana cyane izi ziri popular cyane izi ziri trending cyane ntago zizatanga amafaranga menshi cyane hanyuma reka duhure muri update kakora kuri subscribe iyi video ihe like duhure mu kanya gato cyane bye bye.